Kuba umutetsi w'abakurambere. Nanjye rero yampaye icupa ryari ririmo imiti bitaga amasubyo kera, ahita ampa n'urwembe, arambwira ati: "Wagahungu we, nawe simbuka gatatu, uraba wemereye abakurambere ko uraza ujya gushakashaka ibyo bagutumye, kandi haba nijoro cyangwa ku manywa kuzababera umukozi." Njye narasimbutse, nanjye mbisubiramo, ati: "Nemeye ko nzaza njya gushakashaka ibyo muntumye, haba nijoro cyangwa ku manywa, kandi nemeye ko nzababera umukozi." Yego ko. W'abazimu. W'abazimu. Bivuze ngo nawe wigeze ubaho umukozi w'abazimu rero. Ni abakura yo, ni abazimu ba papa rwose, ni abari barapfuye ba ibisekuru byacu. Turangije rero, ni uko umupfumu yavuze ati: "Abakurambere baravuze ngo nimuhaguruke." Turahagurutse. Ati: "Uyu mwanya rero mugiye gutanga amafaranga muri iyi mbehe, kandi wa mugabo we, mutange amafaranga ku buryo abakurambere baza gushima amaturo yanyu. Nimwihenda, ubwo murasubirayo, muzagaruka ikindi gihe." Papa rero yafashe amafaranga, amfumbatisha inote y'100. Inote icyo gihe ndazibuka zari ziriho umugore uhetse umwana, ahereza na mama. Ariko umugabo twajyanye we yari afite ayo, yarambwira ati: "Niba ari 100 ndayafite." Inote twashyize muri ya mbehe ngo turi gutanga amaturo duhereza abakurambere ngo batwemere. Umupfumu araduhinduka, aratubwira ati: "Mwa bagabo mwe, amaturo yanyu bayanze, ayo maturo ni makeya, nimushyiremo andi mafaranga." Ariko kubera ko ari kutureba nabi n'isura yahindutse, papa nayo yazanye, yayazanye n'ubwoba bwose, arampereza, ahereza na mama, twongera dushyiramo. Dushyizemo, tubona ya mbehe, imbehe yavuye aho yari iri, aho yayiteretse, iriterura ubwayo ijya gushimira papa, isanga papa aho yicaye. Papa kubera ubwoba ayibonye nawe ahita asimbuka, arayibisa, arirukanka, arasohoka. Imbehe si ubwo nyambehe? Imbehe Iragenda. Nyambehe, imbehe, nyambehe. Ubwo ni isahani muri make, iragenda. Iragenda, ivaho tumaze gushyiramo amafaranga uko bayashakaga, bayashimye. Twashyizemo aya mbere, umupfumu atubwira ko amaturo batayemeye, ngo nitwongeremo amafaranga. Twongeyemo amafaranga pe, imbehe iva aho yari iri, iragenda, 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 isanga papa. Wowe warabyiboneye? Twicaye, twanabyiboneye, narabyiboneye. Babyitaga ngo ni ubumanji, ariko njye nabibonye nk'umupfumu ubikoze. Uwo mugabo niwe twasohotse nyine. Papa yarasohotse ariruka, na wa mugabo aramukurikira, na mama, natwe turasohoka tuyihunga. Ariko wa mupfumu asohoka areba aho turengeye, ahita ahamagara papa ati: "Wa mugabo, ugeze aho ngaho gute?" Papa arisobanura, arambwira ati: "Naho nabaye muri Zayire ntabwo nari ndabona imbeho igenda. Ubu bufindo, niba ari ubumanji mufite, bunteye ubwoba, reka turekere aho ngaho." Umupfumu ati: "Ntuze kunkinisha."